Guys, nkuko ubibonye iyi ni software ushobora kwifashisha muri computer yawe ugatangira kwiga piano. Nanjye ubu ngiye gutangira right now. Dore uburyo rero uyidownloadingamo. Urajya muri browser yawe usachinge omb.exe gutya nongeza usachinge. Uraza ukirike kuri iyi link ya mbere. Okay. Nugera hano uhita ukanda kuri download. Uhita ukanda hano kuri download now. Urabona ko ifite mega ebyiri zonyine. Nugera hano uhiteza ukande hano kuri setup OMB hano demo ukandeho gutya. Urahita utangira ku downloadinga noza iriya software. Noneho nusoza kuidownloadinga nta kindi kintu uri bukore urahita ujya muri download aho ya setup yawe yagiye. Dore iraza kuza yitwa gutya setup one man band demo ukandeho gutya tangire uyestare. Urabona ko biroroshye. Ngiye kuba ko nyifitemo niyo mpamvu bambwiye gutya noneho urakomeza ukande finish. Okay. Nurangiza nta kindi kintu ukora no kuyifungura. Iyo uyifunguye uhita urabona izi nyuguti QWERTY ura murongo wa mbere wo kuri keyboard yawe niwo ukoresha ucuranga ndetse n'imibare ku nka ya mabuto yo hejuru y'umukara. Okay. Rero iyi niyo video uyu munsi nabateguriye. Nimba ukunze iyi video ukagukunda video zacu kora subscribe kugira ngo ujye uzibonera ku gihe kandi ukomeze no kudushyigikira.